Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Mwami Imana abaha umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana kandi amagambo tugiye kuganiraho ni umugabane wa kabiri w'ikigisho twize kivuga ngo wahumbye neza. Wahumbye neza igice cya kabiri tugiye kuganiraho. Reka tubanze dusenge. Uwiteka Mwami Imana y'ikiranuka, twongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe, twishimiye ko uduhaye umwanya, izina rye rihabwa icyubahiro. Turifuza kuganira nawe, turifuza kumva uvugana n'imitima yacu, nuko uduhe imitima ihugutse muri uyu mwanya. Imitima yacu ishishikarire iby'ijuru kandi bangukire kumva ijwi ryawe ry'impuhwe rivugira mu ijambo ryawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Nkuko nari mbabwiye, tugiye kuganira ku magambo akurikiraho twize mu cyigisho kivuga ngo wahumbye neza, aho twabonye igitekerezo cya Rusi uko yagiye guhumba mu murima wa Bowazi, kandi nuko yamugireho umugisha n'umunezero yagize, nuko uwagira umugisha kuri mwene wacu wa bugufi abasha kurya agahaga. Rero tugiye gukomeza iki cyigisho, none turakomeza mu gice cyaho cya gatatu. Haranditse ngo Rusi ajya ku mbuga ya Bowazi amusaba kumuhungura. Umurongo wa mbere. Nawomi nyirabukwe abwira Rusi ati, mukobwa wanjye, sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza? Ntihariho Bowazi mwene wacu wabanaga n'abajabe? Dore iri joro aragosoreza sayiri ku mbuga bahuriraho. Nuko yuhagire wihezure, wambare umanuke ujye ku mbuga, ariko ntumwimenyetseho atararangiza kurya no kunywa. Kandi naryama witegereza aho aryamye, umwegere, worosore ibirenge bye, uryame, hanyuma arakubwira icyo uri bukore. Aramusubiza ati, ibyo umbwiye byose ndabikora. Aramanuka ajya ku mbuga, abigenza uko nyirabukwe yamutegetse. Bowazi amaze kurya no kunywa, umutima we unezerewe, ajya kuryama iruhande rw'ikirundo cy'imyaka. Undi aza yomboka, yorosora ibirenge bye, araryama. Mu gicuku uwo mugabo arashiguka, areguka abona umugore uryamye ku birenge bye. Aramubaza ati, urinde? Aramusubiza ati, ndi umuja wawe Rusi, worose umuja wawe umwambaro wawe, kuko uri umucunguzi wacu. Aramusubiza ati, uhiriwe ku Uwiteka mukobwa wanjye. Ineza werekanye none iruta iyo werekanye ubwa mbere, kuko utashatse abasore naho baba bakene cyangwa abatunzi. None mukobwa wanjye, witinya, ndakugirira ibyo uvuze byose, kuko abanyarukiko bose b'ubwoko bwanjye bazi yuko uri umugore utunganye. Tugarukira aha ngaha ku murongo wa 11. Aya magambo niyo tugiye kuganiraho. Reka tuganire kuri aya magambo. Twabonye Rusi uburyo yagiye mu murima wa Bowazi, tubona uburyo Bowazi yashushanyaga ko ari Kristo, mwene wacu wa bugufi, mutunzi w'imbabazi, umugabo ukomeye ubasha gukiza abazima n'abapfuye. Ariko noneho hano hari andi magambo tubona, nyirabukwe amubwira ati, mukobwa wanjye, sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza. Wakwibaza ikibazo, niba ibyo twabonye mu gice cya kabiri bishushanya kubabarirwa no gutsindishizwa n'Imana umuntu akabyarwa nayo, kubyarwa ubwa kabiri, kugira umugisha k'Uwiteka. Ubundi Imana yagiye ikoresha amagambo atandukanye mu byanditswe byera kugira ngo abantu batazagira urujijo.
aho bazanyura hose bazamenye ngo ni igikorwa kimwe kiba ku muntu. Hamwe ivuga gutsindishirizwa, ahandi ivuga kubyara ubwa kabiri, ahandi ivuga kugira umugisha k'Uwiteka, ariko ishaka kuvuga ikintu kimwe, ni uguhinduka k'umutima gutuma umuntu ahura na Kristo, maze agahinduka ibya kera bigahinduka, agatangira gukunda iby'Imana ikunda, agatangira kwanga iby'Imana yanga. Ariko ikintu gitangaje hano noneho arabwiwe ngo noneho reka ngushakire uburuhukiro. Ati mukobwa wanjye, sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza. Ese ntabwo aguwe neza kandi yamazwe umubabaro? Ko twabonye mu gice cya kabiri aho yavuze ngo nkugiriyeho umugisha umaze umubabaro. None se namaze umubabaro ntabwo aguwe neza? Niba yahumbye akarya agahaga ntabwo aguwe neza? Ibyo nta kindi byerekejeho, ahubwo ijambo ry'Imana ryavuze muri Yobu igice cya 7 ngo umuntu akiriho muri iyi si abafashe igihe mu ntambara. Abafashe igihe mu ntambara. Uhuye na Kristo akavukira mu bwami bwe, uyu nguyu abafashe igihe mu ntambara. Ntabwo rero aba agiye kugenda ngo yiturize avuga ngo nguwe neza, ngo ni neza ndatuje. Aranezerwa, akanezezwa n'ubuntu bw'Imana, Imana ikajya imugirira neza. Ariko abafashe igihe mu ntambara aba agomba kurwana n'umwanzi Satani, agomba kurwana no guhinduka kw'ingeso ze za kera. Ntabwo iyo umuntu abyawe n'Imana, ntabwo bivuze ngo ako kanya ibyo yari yaramenyereye byo kugira nabi, umujinya yari yaramenyereye, kurakara ubusa, ngo bize bihinduka muri ako kanya. Azahura n'abantu bamurakaza, yumva uburakari burazamuka muri we. Ingeso za kera zumva zishaka kongera kuzamuka muri we. Niyo mpamvu agomba guhora ku ntambara. Ariko mbese iyo ntambara izabaho igere ryari? Arabwiye ngo mukobwa wanjye, sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza. Ubu buruhukiro bwavuzwe mu Baheburayo igice cya 4. Abaheburayo igice cya 4, uburuhukiro Imana yasezeraniye yageneye abayizera. Turasoma umurongo wa 9 haranditse ngo nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana, kuko winjiye mu buruhukiro bwayo nawe abaruhutse imirimo ye nk'uko Imana yaruhutse iyayo. Nuko tugira umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro kugira ngo hatagira umuntu ugwa akurikije icyitegerezo cya babandi cyo kutumvira. Uburuhukiro bw'Imana bugenewe abantu abayizera. Ngo hacyari uburuhukiro bw'Imana bw'isabato ngo bubikiwe abantu b'Imana bayizera, ngo binjiye mu ruhukiro bwayo ngo baruhuke, ngo nkuko nayo injira nkuko nayo ngo yaruhutse irangije imirimo yayo. Ahangaha arashaka kwerekeza kuki? Ubwo Imana yaremaga isi yayiremye mu minsi 6. Bwa mbere na mbere ngo isi yari itagira ishusho, iriho ubusa, ari ibintu by'uruvangavange, amazi avanze n'ibitaka. Nuko mutekereze iyo saa ibyo byondo byari byuzuyeho, ntaho umuntu yabona ashinga ikirenge, gusa ngo umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Ariko Imana yagendera imisi mu gihe cy'iminsi 6, ubwo ni mwitangira igice cya mbere, kugeza ubwo itandukanya amazi n'ubutaka, ahumutse haraboneka, irangije ishyiramo ibyaremwe, inyamaswa ziruka, inyoni ziguruka, ibiti byiza, ubwatsi, uburabyo. Isi irayiremera, yitunganya, irayinogereza, ndetse irema n'umuntu, ikiremwa gitangaje ishyira mu isi. Nuko mu minsi 6 ngo Imana irema isi rwose ibona ni byiza, ndetse imaze kurema umuntu ngo ibona ni byiza cyane. Ariko kuwa 7 iraruhuka. Ibyo ngibyo nibyo bigomba kuba ku muntu. Mbere yuko umuntu akura na mwene wacu wa bugufi, mbere yuko umuntu ahura na Kristo ngo avukire mu bwami bwe, abameze nk'uko isi yari imeze mbere, itagira ishusho, atandukanijwe n'Imana, ari uruvangavange rw'ibyiza n'ibibi, ku buryo birivuga ngo nibyo mwakiranutsemo n'ubushwambagara bwuzuye ibizinga, bivanze n'ibyaha. Umuntu akaririmbira Imana ariko bivanze n'inarijye,
akabwiriza ko bivanze n'inarijye n'icyaha, akagirira abandi neza ariko ari ukugira ngo ashimwe. Ugasanga umuntu ameze nk'utagira ishusho, ni uruvangavange. Ariko yahuye na Yesu, nuko Yesu atangira kumurema nk'uko yaremye isi mu minsi 6, igenda iyiremarema. Umva uko ivuga muri Yesaya 62 hari icyo Imana ivuga. Nibitangiye uwo murimo ntabwo yatuzi itarawurangiza, Yesaya 62 hari amagambo avuga ngo kubw'urukundo nkunda Isiyoni. Mpereye ku murongo wa mbere, titira amagambo avuga ngo uko Abisirayeli bazakizwa. Umurongo wa mbere, kubw'urukundo nkunda Isiyoni sinzatuza, kuko ngiri Yerusalemu sinzaruhuka, kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Ngira ngo mutekereze ko aya magambo, ntabwo Imana ishobora gutuza, ntishobora kuruhuka niba yatangiye umurimo mwiza mu muntu, ikaba imaze kumubabarira ibyaha, akaba amaze kuvukira mu ngoma yayo, abaye icyaremwe gishya. Ariko uwo mwana agomba gukura, agatozwa kugenda, agatozwa kurya, agatozwa gukora neza nk'uko ab'ijuru bakora. Avukiye mu bwami bw'Imana, agomba gutozwa imico yabo mu bwami bw'Imana uko bakora imico y'Imana, kandi abitozwa n'Imana. Nukugeza ubwo Imana ivuga ngo nanjye ubwo natangiye uyu murimo sinzaruhuka, sinzatuza, kugeza ubwo bizasozwa muri wowe. Imaze kurema isi mu minsi 6, kuwa 7 iraruhuka. None ngo hari uburuhukiro bicyo abantu b'Imana, aho Imana nawe ngo iruhuka imirimo yayo. Ibi byerekana iki? Umaze kubyarwa n'Imana hari uburuhukiro mutegereje, agomba kurwana intambara, akarwana intambara yo guhinduka, akarwana intambara yo kunesha, kugeza ubwo azabasha gukura, akagezwa ku rugero rw'igihagararo cya Kristo, aho Imana yiruhutse ikavuga itawe ndaruhutse noneho mugeje. Oya, ngo aya magambo ariko ngo kubw'urukundo nkunda Isiyoni sinzatuza, kuko ngiri Yerusalemu sinzaruhuka, kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Ntabwo ari itabaza rihunyeza, oya, kugeza ubwo ryamera nk'itabaza ryaka. Wibuka ko Yesu yavuze ngo muri umucyo w'isi, itabaza, itara, umucyo. Ngiki icyo Rusi ari nkabwirwa na nyirabukwe ngo mukobwa wanjye, ngo sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza. Nibyo wahuye na mwene wacu wa bugufi, mukobwa wanjye, nibyo wahuye n'umugabo w'umutunzi w'imbabazi, ndetse wamugireho umugisha, akumara umubabaro, ndetse aguha ingano, urarya urahaga, ukoza muri vino isharira, nuko aguha impeke zikaranze, urarya urahaga, ndetse rwose urasigaza. Ariko ndashaka yuko ugenda ukagera ku rugero rwaho aruhuka nawe mwene wacu wa bugufi. Iyo dusomye mu gitabo cyitwa ubusobanuro bw'ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, kuri paji ya 63 haranditse ngo nitwemerera Yesu azaduhanya nawe rwose mu byo dukora, mu byo dutekereza no kugambirira. Azafata imitima yacu n'intekerezo zacu, maze abihuze n'ubushake bwe, bibe isanga n'ingoyi, bitume ibishinja byacu byose biba ibyo kumwumvira, tutaruhije tubyihatira. Ngo ibyo ngibyo ngo ni uguhabwa umwuka yera kugera urushyitse. Baranditse ngo icyo gihe nikigera, ngo abagaragu b'Imana bazutira kujarajara hirya no hino bavuga ubutumwa buturutse mu ijuru, ngo mu maso habo hazaba hakeye, ari abantu batandukanye n'isibera. Ngo uko umwana asa na se, niko nabo bantu bazaba ari abaziranenge, batunganye rwose nk'uko Data wa twese atunganye rwose. Baravuga amagambo y'ibizaba ku bantu bagomba gusozwa uyu murimo 144. Abantu 144 abazakirwaho ikimenyetso cy'Imana. Ngo nuko abazakirwaho ikimenyetso ngo cy'Imana, ngo bashyirwaho izina rya se, ngo bagakizwa, bagahinduka,
ngo uko niko abazashyirwa ikimenyetso cy'Imana bazaba ari abantu bahamye rwose mu by'umwuka, bashesha akanguhe, bashyitse. Umva amagambo ari hano kuri paji ya 65. Iyo Imana bashyizeho ikimenyetso cyayo, ibyabo biba bishize, ntibaba bateze guhinduka ukundi ngo basubire mu by'isi. Bazaba babaye abandi, niko bazaba baciwe ku bidatunganye kubwo kubana na Yesu cyane. Ni ruto kugeza ubwo Imana izabibagejeje ku rugero rushyitse rwose ishaka. Nibwo izabashyiraho ikimenyetso cyayo ngo bahore bahamye iteka ngo uwera agumye yere, n'ukiranutse agumye akiranuke. Umuntu wese nacika kuri Satani rwose, akaba atakiri mu rutabi rwe, ari uw'Imana rwose, nibwo izamushyiraho ikimenyetso cyayo cy'izina ryayo. Abayo bose bazaba bari mu isi muri icyo gihe, nibamara kunogezwa n'Imana byimazeyo no gushyirwa ikimenyetso cyayo, nibwo Imana izaruhuka. Icyo kiruhuko cy'Imana nicyo kivugwa mu Baheburayo igice cya 4. Mukobwa wanjye, sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza, ariko n'Imana yari yavuga ngo kubw'urukundo nkunda Siyoni sinzatuza, sinzaruhuka kugeza ubwo gukiranuka kwawe kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kawo kakamera nk'itabaza ryaka. Nuko uyu muntu wabyawe n'Imana, uyu muntu wahuye na mwene wacu wa bugufi, uyu muntu wamugiraho umugisha akamumara umubabaro, ndetse akarya agahazwa nawe ubuntu bw'Imana agasigaza, uyu nguyu Imana igenda imutunganya kubwo kurya ku ijambo ryayo, kubwo ubuntu bw'Imana bukorera muri we, kubwo gukomeza kubana n'Imana. Imana ntabwo ishobora gutuza, ntishobora kuruhuka itararangiza uwo murimo wo kumutunganya no kumunogereza rwose ngo ibone iruhuke. Umva uko Rusi yabwiye Nawomi, Rusi igice cya 3 umurongo wa 18. Nawomi aramubwira ati, mukobwa wanjye, iyicariro ugezaho uri bumenyera amaherezo yabyo, kuko uwo mugabo atari buruhuke atararangiza ibyo. Ntabwo uyu mwene wacu wa bugufi, ntabwo uyu mutunzi w'imbabazi, ntabwo ashobora gutuza atararangiza uyu murimo wo kugira ngo nawe ubone uburuhukiro ugubwe neza. Ni nk'aho icyo yakamubwiye. Umurongo wa mbere yambwiye ati, mukobwa wanjye, sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza, ariko kandi kugira ngo ubwo ruhukiro buboneke, tubonye ko n'uyu mwene wacu wa bugufi ku murongo wa 18 ngo ntabwo uwo mugabo ari buruhuke atararangiza uwo murimo wo kugira ngo ubone uburuhukiro. Ariko kugira ngo buboneke binyura hehe? Umurongo wa 2, ntihariho mwene wacu wa bugufi wabanaga n'abajabi, dore iri joro aragosorera Sayiri ku mbuga bahuriraho. Aya magambo arakomeye. Kugira ngo uburuhukiro buboneke, nuko mwene wacu bugufi abanza akagosora. Nuko abanza akagosora. Ibi bishatse kuvuga iki? Katwumve uko muri Amosi bavuze. Amosi igice cya 9 umurongo wa 9 hanze ngo, kuko nzategeka kandi nzagosorera inzu ya Isirayeli mu moko yose, nk'uko ingano zigosorerwa ku ntara, ntihagire n'imwe igwa hasi. Abanyabyaha, umurongo wa 10, abanyabyaha bose bo mu bwoko bwanjye bazicishwa inkota, ari bavuga bati ntibizatubasha habe no kudushyikira. Imana iravuga iti, nzagosora inzu ya Isirayeli, nzagosora ubwoko bwanjye. Ababyawe n'Imana, abahuye na mwene wacu wa bugufi, Imana irabagosora n'ishungura. Ni ugushungura, ni ukugosora. Bagomba kunyuzwa mu ishungura kugira ngo bagaragare yuko bakunda Imana byimazeyo, bagaragaze yuko ari abaneshi, banesha ikibi n'igisa nacyo, banesha icyaha n'igisa nacyo, bakanesha gutukwa, bakanesha kuvugwa nabi, bakanesha guhinyurwa, bakanesha intambara z'uburyo bwose umwanzi abagabaho, ibitero byose abagabaho, ku buryo banesha inenge yose yo mu mibereho yabo, bafite gukunda nk'uko Imana ikunda. Bagomba kunyuzwa mu ishungura. Umva uko Daniyeli yavuze. Daniyeli 12 umurongo wa 10,
benshi bazatunganywa, bazezwa, bazacishwa mu ruganda, ariko ababi bazakomeza gukora ibibi, kandi nta n'umwe muri bo uzamenya, ariko abanyabwenge bazamenya. Ngo abantu kugira ngo batunganywe bezwe, ngo bagomba gucishwa mu ruganda. Uru ruganda ruvugwa n'uruhe? Ni uruganda banyuza mu izahabu. Izahabu bacukuye mu kirombe cyayo ntabwo ihita ijyanwa ku isoko, ntabwo ihita ijya gukoreshwa imirimo yagenewe gukora, ahubwo babanza kuyinyuza mu ruganda, bakayitwika, bakayicencura kugira ngo bamareho inkamba yose. Inkamba ni igitaka kiba gisa n'izahabu cyane ku buryo wakitiranya, kiba gifashe ku izahabu. Umva uko Malaki yabivuze. Undi hari umwene wacu nguri wa bugufi ngo aragosora kugira ngo uburuhukiro buboneke. Malaki igice cya 3 umurongo wa 2. Ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe, kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka? Kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi, kandi azicara nk'ucura ifeza akayitunganya, akayimaramo inkamba. Azatunganya abahungu ba Lewi, abacencure nk'uko bacencura izahabu n'ifeza, maze bazatura amaturo abakiranutse. Maze amaturo y'Uyuda na Yerusalemu azanezeza Uwiteka nk'uko yamunezezaga mu minsi ya kera no mu myaka yashize. Hagomba kubaho ishungura, hagomba kubaho kugenzura ubwoko bw'Imana, bukagosorwa, bukanyuzwa mu bigeragezo bikomeye kugira ngo bubashe kugezwa ku ntera yo gutsinda no kunesha buri kibi cyose, kandi babashe kubera batunganye. Umugambi w'iri shungura ni uwuhe? No kugira ngo babe batunganye. Iyo usomye mu ntambara ikomeye page 306, page 306, hari n'amagambo avuga ngo, umuhanuzi aravuga ati, ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe? Ni umuhanuzi Malaki twari tumaze kubona muri Malaki. Ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe, kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka? Kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi, kandi azicara nk'ucura ifeza akayitunganya, akayimaramo inkamba. Azatunganya abahungu ba Lewi, abacencure nk'uko bacencura izahabu n'ifeza, maze bazature amaturo Uwiteka amaturo bakiranutse. Bishatse kuvuga iki? Abazaba bakiri ku isi ubwo Kristo azahagarika kuvuganira abanyabyaha mu buturo bwo mu ijuru, bazaba bagomba guhagarara imbere y'Imana yera badafite ubahuza nayo. Amakanzu yabo agomba kuba azira kubaho ikizinga, imico yabo igomba kuba yejejweho icyaha n'amaraso y'Umukiza yasheshwe. Kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati wabo udacogora, bagomba kuba banesha mu ntambara barwana n'ikibi. Mu gihe urubanza rugenzura rugikomeza gukorwa mu ijuru, kandi ibyaha by'abanyabyaha bihana bikaba biri gukorwa mu buturo bwera, hagomba gukorwa umurimo udasanzwe wo kwezwa no kuzinuka icyaha mu bana b'Imana bakiri ku isi. Uyu murimo uvuga mu buryo busobanutse mu butumwa bwo mu Byahishuwe 14. Igihe uyu murimo uzaba urangiye, abayoboke be ba Kristo none bazaba biteguye kuza kwe, maze amaturo y'Ubuyuda na Yerusalemu azanezeza Uwiteka nk'uko yamunezezaga mu minsi ya kera no mu myaka yashize. Bityo rero itorero Umukiza wacu azakira ubwo azaba agarutse rizaba rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi gisa gityo nk'uko byanditse mu Efeso 5:27. Maze iryo torero rizaba ari ryiza nk'ukwezi, rirabagirana nk'ikizubazuba, riteye ubwoba nk'igitero cy'ingabo zigenda n'ibendera, nk'uko byanditse mu ndirimbo za Salomo igice cya 6:10. Ni itorero Imana iba yatunganije ikaryeza, ni abantu babana n'Imana cyane, ikabeza, ikabatunganya kugeza ubwo bamaramo inkamba yose, ikabamaramo icyitwa inenge cyose, bakagezwa mu mwanya wo gukiranukira Uwiteka. None Imana ikaruhuka, ngo ntabwo izatuza, ntizaruhuka itarabageza muri uwo mwanya. Nguyu wahumbye neza, uwahumbye neza abana n'Imana, agakomeza kubana nayo, agakomeza guhumba, akaguma mu murima we nk'uko twabibonye mu cyigisho cya mbere. Noneho kugeza ubwo Imana igenda ikamutunganya kandi ikamugeza ku rugero ishaka. Umva uko
Yohana Umubatiza yabivuze muri Matayo igice cya 3. Matayo igice cya 3. Hano hari abayuda birataga tweko turubyaro rwa Aburahamu. Turubyaro rwa Aburahamu. Nuko arababwira igice cya 3 umurongo wa 9 ati ntimukibwire muti dufite Aburahamu niwe sogokuruza. Ndababwira yuko Imana ibasha guhindurira Aburahamu abana muri aya mabuye. Ndetse ubu intore zigezwe ku bikitsi by'ibiti, nuko igiti cyose kitera imbuto nziza kizacibwa kijugunywe mu muriro. Umurongo wa 12 intara ye yavugaga Kristo, intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane. Amasaka ye azahunika mu kigega, ariko umurama wo azawucanisha umurimo. Agomba gufata intara akagosora. Bamwe bayita intara cyangwa se urutaro, biterwa n'agace. Afite intara mu kuboko kwe, ngo intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane. Amasaka ye arahunika mu kigega, ariko umurama wo azawucanisha umuriro. Rusi yarabwiwe ngo ntabwo nagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza. None se niba ushaka ubwo buruhukiro koko, ntihariho mwene wacu wa bugufi ngo dore ubu ngubu aragosora. Mvuko yavuze ko tuyasubiremo tuyasoma. Umurongo wa 2 Rusi igice cya 3 umurongo wa 2 ntihariho Bowazi mwene wacu wabanaga n'abajabi, dore iri joro aragosoreza Sayiri ku mbuga bahuriraho. Aya magambo arahura na Yohana Umubatiza. Kugosora, umuntu wabyawe n'Imana uwahombye agahura na Kristo agahumba neza rwose akamugiraho umugisha, mwene bangaba baragosorwa. Umugambi wo kugosorwa ni ukugira ngo bagezwe ku rugero rwo kunesha icyaha n'igisa nacyo. Mvuko ijambo ry'Imana rivuga. Nyandiko z'ibanze turasoma kuri page ya 60. Imana yanyeretse ko yahaye ubwoko bwayo igikombe gisharira bugomba kunywaho kugira ngo ibweze kandi buboneze. Ni ikinyobwa gishari, ariko mwumva aya magambo ngo Imana yanyeretse ko yahaye ubwoko bwayo, yahaye abandi bayigiriye nk'umugisha, yabahaye igikombe gisharira bugomba kunywaho kugira ngo ibweze kandi ibuboneze. Ni ikinyobwa gisharira kandi bashobora kugitera kurushaho gusharira kubwo kwivovota no kwinuba no kwiganyira. Ibi ni ibigeragezo umuntu w'Imana ahura nabyo. Iyo bije umuntu akiganyira, umuntu akivovota, umuntu akinuba, bizarushaho gusharira. Bizarushaho gusharira bite? Muretse wumva uko avuga uburyo kizarushaho gusharira nuko kizagaruka n'inshuro. Haranditse ngo ariko abakira icyo gikombe muri ubwo buryo, ni ukuvuga abacyakira binuba, bivovota, biganyira, abacyakira muri ubwo buryo bagomba kongera kubona ikindi gikombe gisharira. Bagomba kongera kubona ikindi gikombe, kuko icya mbere kitigeze gitera impinduka zari zigamijwe ku mutima. Impinduka zari zigamijwe n'izihi? Ni ukweza, ni ukuboneza. None umuntu yacyakire yivovota, ntabwo yejejwe, ntabwo yaboneye, ahubwo yivovose, arinuba, arijujuta, ariganyira, ntabwo rezo mpinduka zabonetse. Niyo mpamvu bagomba kubona ikindi gikombe cya kabiri. Kandi iyo icyo cya kabiri kitigeze kigira icyo kibamarira, bagomba kubona n'ikindi, kigakurikirwa n'ikindi, kugeza ubwo kizateza impinduka zikenewe. Bitaba ibyo bagasigwa banduye, badatunganye mu mutima. Nyamara hari ibyiringiro, hari amasezerano. Nabonye ko iki gikombe gisharira gishobora kuryoshywa no kwihangana, no gushikama, no gusenga. Kandi nabonye ko kizateza impinduka zigamijwe ku mutima y'abantu bacyakira muri ubwo buryo, kandi Imana izahabwa ikuzo. Ntabwo kuba umukristo no kuba waramaze kwegura Imana no kwemerwa nayo ari ikintu cyoroshye. Ahubwo ni ikintu gisaba kunyura mu gikombe gisharira, gisaba kunyura mu bigeragezo, gisabwa kunyura mu bigeragezo. Hagomba kubaho ishungura, hagomba kubaho ishungura. Umva uko ibyanditswe bivuga.
uwifuza ibihe byose paje 72. Yohana abwira Isirayeli ko ubwibone bwabo n'inarijye yabo n'ubugome bwabo bibahamya ko ari ubwoko bw'inshira, bikaba ari umuvumo mubi ku bwoko bwabo aho kubyaro rwa Aburahamu umukiranutsi kandi wumvira. Ugereranyije n'uburyo n'umucyo bahawe uvuye ku Mana, bari babi cyane kuruta abapagani. Bibwiraga ko baruta abapagani, ariko bari babi cyane kubaruta. Bari bagiye urutare basatuwemo n'inganzo bacukuwemo. Imana ntabwo yari ikibakeneye kugira ngo isoze umugambi wayo. Nk'uko Imana yahamagara Aburahamu gusohoka mu muryango wa gipagani, yashoboraga guhamagara abandi gukora umurimo wayo. Imitima imeze nk'amabuye yo mu butayu, ifashijwe n'umwuka w'Imana, yashoboraga kugarurwamo ubuyanja maze igakora iby'ubushake bw'Imana kandi igahabwa isezerano ryayo. Nicyo cyatumye avuga amagambo ngo n'ubu Imana yakurira Aburahamu abana muri aya mabuye. Umuhanuzi yarongera aravuga ati, n'ubu intore zigezwe ku bishyitsi by'ibiti, nuko igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Igihe agaciro igiti ntabwo ari izina cyitwa, ahubwo ni imbuto cyera. Niba imbuto idafite agaciro, izina ntiribasha kubuza igiti kurimburwa. Amagambo arakomeye. Abanyarwanda baravuze ngo izina ryiza ntabwo ryabujije umukobwa kuruha. Ntabwo igiti gihabwa agaciro n'izina cyitwa. Niba igiti ari cyiza, igiti cya pome, abantu benshi bakunda pome, cyangwa ari avoka, hari abantu bakunda avoka, ariko avoka ikabitera imbuto, mbese hari icyo bimaze? Uko niko niba umuntu yaragira umugisha kuri mwene wacu wa bugufi, akamumara umubabaro, ariko akaba atabasha kwera imbuto zikwiriye abihariye, ntacyo amaze muri uru rugendo. Igiti cyose gitera imbuto kiracibwa. Yohana yabwiye abayuda yuko uko bemerwa imbere y'Imana biterwa n'imico yabo kimwe n'imibereho yabo. Kwigisha gusa ko wizera ntacyo bimaze niba imibereho yawe n'imico yawe bidahuje n'amategeko y'Imana. Ntabwo washobora kwitwa ubwoko bw'Imana. Ngo ntihari mwene wacu wa bugufi, dore aragosora. Niwe ukosora. Ni Imana ubwayo igomba gushungura ubwoko bwayo kugira ngo ivanemo inkamba, ivanemo umurama, hasigara imbuto nzima. Umva uko mu byaduka byo mu minsi y'imperuka paje 181 havuga, ni igihamya cya 647, haranditse ngo ishungura ry'Imana. Bumve ko ni iry'Imana. Ishungura ry'Imana ritatanya imbaga y'abantu nk'aho ari ibibabi byumye. Umurama uzatumurirwa mu muyaga nk'igicu, ndetse uva n'ahantu twabonaga ubutaka butwikiriwe gusa n'ingano nziza. Vuba aha cyane ubwoko bw'Imana bugiye gupimwa n'ibigeragezo bikarishye cyane, kandi umubare munini w'abatugaragara nk'abanyakuri bazigaragaza bameze nk'inkamba. Hejuru bari bavuze ngo benshi bazagaragara ku ruhimbi rwacu bafite urumuri rw'ubuhanuzi rw'ibinyoma mu biganza byabo, rwakongejwe ku rumuri rw'ikuzimu rwa Satani. Bamwe bazitandukanya natwe kubera ko bazaba batagishaka kwikorera isanduku, ariko ntibazabasha kubaka insika zo kuzitira ukuri, kuko ukuri kuzakomeza gutera imbere no kujya hejuru kugeza ku iherezo. Ishungura ni iry'Imana ubwayo, kugeza ubwo abantu ubwabo bireba bagasanga ntabwo bakwiriye kuba muri uyu mwanya. Ntabwo bakwiriye kuba muri uyu mwanya. Umva uko byanditswe. Paje 175, ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, ni ku gihamya cya 618, haranditse ngo bidatinze umwami agiye kuza. Muri buri torero hagomba kubamo kwezwa, hakabamo n'umurimo w'igosora, kuko muri twe harimo ababi badakunda ukuri cyangwa ngo bubahe Imana. Muri buri torero ntaho bitazagera, ahubwo muri buri torero umwami Imana ubwe ngo afite intara yo mu kuboko kwe, agomba kugosora kugeza ubwo ngo ababi bari mu itoro badakunda ukuri cyangwa ngo bubahe Imana bagomba kuvanwamo. Ngo turi mu gihe cy'ishungura,
haranditse ngo turi mu gihe cy'iki? Turi mu gihe cy'ishungura, aho buri kintu cyose gishobora kunyeganyezwa kizanyeganyezwa. Uwiteka ntazababarira abazi ukuri niba batumviye amategeko ye mu magambo ndetse no mu bikorwa. Hari abayumvira mu magambo gusa bakirata rwose ngo twebwe ubu turi itoro ryasigaye, ariko wajya kureba imibereho yabo ugasanga nta itandukanye n'abapagani. Bararya nk'abapagani, baranywa nk'abapagani, inshuti zabo ni abapagani, ku buryo bahurira rwose mu migenzo nk'iy'ab'isi, bakambara nk'ab'isi, bakanywa nk'ab'isi, bakavuga nk'ab'isi. Ibyo bakunda nabo nibyo bakunda. Abo ngabo barabwirwa amagambo akomeye yuko umwami agomba gushungura itorero. Bazashungurwa bavanwe mu bwoko bw'Imana. Ngo mbese ntihariho mwene wacu wabanaga n'abajabe, dore iri joro aragosoreza sayiri ku mbuga bahuriraho. Umurongo wa 3 ngo nuko wiyuhagire, wihezure, wambare, umanuke ujye ku mbuga. Aya magambo arakomeye, ndararikira wese kugira ngo ayike asenga mu mutima. Wiyuhagire, wihezure, wambare, umanuke ujye ku mbuga. Abantu bazabasha kugera mu mwanya wo kuruhuka, aho Imana igomba kuruhuka igatuza rwose, gukiranuka kumaze gutambika nk'umuseke, ndetse ngo kumaze kumera nk'itabaza ryaka. N'abantu banyura muri iyi nzira. Kwiyuhagira, kwihezura ni ukwisiga amavuta. Wiyuhagire, wihezure, wambare, umanuke ujye ku mbuga. Uku kwiyuhagira ni ukwitandukanya n'ikibi n'igisa nacyo. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga, nyandiko z'ibanze paje 78. Haravuga ngo nabonye ko benshi birengagiza umwiteguro ukenewe cyane, nyamara bakaba bari bategereje igihe cy'ihemburwa n'imvura y'itumba, bibategurira kuba abantu bashyitse bazahagarara mu munsi w'Uwiteka kandi bakaba imbere ye. Mbega uko mu gihe cy'akaga nabonye abantu benshi badafite ubwihisho, bari barasuzuguye imyiteguro yari ikenewe. Kubw'ibyo ntibajyaga guhabwa ihemburwa abantu bose bagombaga kuba bafite, kugira ngo babashe bari bakwiriye kuba mu maso y'Imana yera. Abantu banga kugororwa n'abahanuzi, maze ntibereshe ubugingo bwabo kumvira ukuri kose, ndetse bakaba bizera ko ari beza. Ntabwo bafata umwanya wo kwiyuhagira, ngo bizera ko ari beza cyane, nyamara atari ko biri mu by'ukuri. Nibagera mu gihe cyo gusukwa kw'ibyago by'imperuka, niho bazabona ko bari bakeneye kugororwa no gutunganyirizwa kuba ku nyubako y'Imana. Bari bakeneye kwiyuhagira, bari bakeneye kwiyezaho imyanda yose. Ngo nabonye ko nta muntu n'umwe ubasha guha undi kuri rihemburwa. Abazarihabwa ni bantu ki? Bazarihabwa gusa nibatsinda ibitero byose, bagatsinda ubwibone bwose, bagatsinda kwikanyiza kose, bagatsinda gukunda iby'isi byose, ndetse bagatsinda ijambo ribi ryose n'ibikorwa bibi byose. Kubw'ibyo twari dukwiriye kurushaho kwegera Uwiteka, tugashishikarira gushaka uwo mwiteguro ukenewe, kugira ngo utubashije guhagarara mu munsi w'urugamba, mu rugamba ku munsi w'Uwiteka. Ni mutyo abantu bose bibuke ko Imana yera, kandi ko nta muntu n'umwe ubasha gutura aho iri uretse ibiremwa byera gusa. Wiyuhagire, wiyezeho icyaha n'igisa nacyo. Bibiliya iravuga ngo nuko mwiyezeho umusemburo wanyu wa kera, igomwa, irari, kurigira, imyanda yose. Mugomba kwiyezaho imyanda yose. Umva uko Yesaya yavuze. Yesaya igice cya mbere ku murongo waho wa 16, ngo nimwiyuhagire, mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye, mureke gukora nabi, mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganura abarengana, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi. Ariko ibyo ntabwo umuntu yabyishoboza, ahubwo kukwiyuhagira ni iki? Umurongo wa 18 aravuga ngo nimuze tujye inama. Ni ukugira igihe cyo kujya imbere y'Imana gihagije,
umwanya wo gusenga no gushaka mu maso y'Imana uhagije. Aho ngaho niho umuntu aba yiyuhagira yiyeza. Nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo umunyembaraga Isirayeli avuga ati yewe nziruhutsa ntuye abanzi banjye kandi abisha banjye nzabahora, nzagushyiraho ukuboko ngukuremo rwose inkamba zawe nkumare mu icyuma cy'ibati, nzagarura abacamanza bawe n'abajyanama bawe nk'ubwa mbere, hanyuma uzitwa umudugudu ukiranuka n'umurwa wiringirwa. Ubwe niwe ubikora, Uwiteka ubwe niwe ubikora akakweza akagutunganya, ariko ukeneye umwanya wo kujya imbere ye, ukeneye kurwanya ibi byo mu ngeso zawe. Ubirwanyisha iki? Bibiliya iravuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga, mwegere Imana. Kurwanya Satani, kurwanya ibi byo mu ngeso zacu nuko twegera Imana. Murwanye Satani, mwegere Imana, mwegere Imana nayo izabegera. Nshuti muvandimwe, nagira ngo nkubwire ko Imana ubwayo yiteguye gukorana nawe kugira ngo ikwezi gutunganye, ikutunganye nk'uko yatunganyije isi ikayinogeza mu minsi 6, kuwa 7 ikaruhuka. Ikeneye kugutunganya ikaruhuka. Twasomye ngo ntabwo nzatuza kubw'urukundo nkunda isoni, sinzatuza sinzaruhuka kugeza ubwo gucyanuka kwawe kuzatambika nk'umuseke n'agakiza kawe kakamera nk'itabaza ryaka. Ariko Yesaya igice cya 32 ntabwo ariyo isabwa ikora icyo ngicyo gusa, ahubwo hari itubwira ku murongo wa 6. Yaravuze ngo yewe, Yesaya 3:2 umurongo wa 6, ngo yewe Yerusalemu. Ku murongo wa mbere twabonye ubwaho Imana ivuga ngo nanjye sinzaruhuka sinzatuza, ariko ku murongo wa 6 izabikora muhe buryo. Umurongo wa 6, yewe Yerusalemu, nshyize abarinzi ku nkike zawe, ntibazaceceka ku manywa na nijoro. Yemwe ababibutse Uwiteka, ntimugatuze kandi ntimukamuhwemere, kugeza ubwo azakomeza Yerusalemu akahindura ishimwe mu isi. Birasaba yuko umuntu yibutsa Imana, ntayiturize ntayihwemere. Inyandiko iravuga ngo Imana ishaka yuko tugoteje intebe yayo amasengesho yacu, ngo ntabwo turageraho tubuza amahwemo. Umuntu akwiriye kwibuza amahwemo. Turaje tubibone hepfo gatoya. Rusi yarabwiye ngo wiyuhagire. Uyu murimo we rwose kugira ngo umuntu abashe kutsinda nuko agira igihe cyo kwiyuhagira, akagira igihe cyo gutakambira Imana, kandi ngo wihezure. Iri jambo kwihezura ni ijambo ubundi mu zindi ndimi barakoresheje ngo wisiga amavuta. Iyo umuntu amaze kwiyuhagira yisiga amavuta. Amavuta mu byanditswe byera ashushanya umwuka wera. Umva uko Zekariya yasobanuye. Zekariya yasobanuye iby'amavuta, avuga iby'umwuka wera. Zekariya turasoma mu gice cyaho cya 4. Wenda reka dusome ku umurongo wa mbere. Marayika twavugana agarukaho ndi arankangura nk'uko umuntu akangurwa akava mu bitotsi, arambaza tubonye iki? Ndamusubiza ati ndarebye mbona igitereko kitabaza kizabu cyose, kandi mbonye n'urwabya rwabyo rutegetse hejuru yacyo. Mbona n'amatabaza 7 yo kuri cyo, kandi amatabaza ari hejuru yacyo yose. Itabaza ryose ryari rifite imiheha 7. Umurongo wa 3, kandi impande zombi hari imyelayo 2, umwe wari iburyo bw'urwabya, undi wari ibumoso bwarwo. Umurongo wa 11, ndongera ndamubaza nti iriya myelayo uko ari 2, umwe uri iburyo undi bw'igiteko cy'amatabaza, undi ukaba ibumoso bwacyo, isobanurwa ite? Nongera kumubaza ubwa kabiri nti ari amashami y'imyelayo 2 ari mu mpande zombi z'imibirikira y'izahabu uko ari 2, akikamuramwo amavuta asa n'izahabu, asobanurwa ate? Arambaza ati ari ahantu uzi uko asobanurwa? Ndamusubiza nti oya nyagasani. Arambwira ati ari amashami niyo bantu 2 bejeshejwe amavuta bahora bahagaze imbere y'umwami w'isi yose. Bibiliya rero uko isobanurwa, Paulo yaranditse ngo dusobanuze iby'umwuka bindi, kugira ngo twumve ibi ngibi neza, akatubijyanane no mu Byahishuwe igice cya 11. Ibyahishuwe igice cya 11
ariko muzirikane aya magambo dusorejeho ku murongo wa 14 ngo ari amashami niyo ba bantu babiri, ya mashami yikamuramwe amavuta ngo niyo ba bantu babiri, amashami y'imyera yo, amashami y'imyera yabiri ngo ari impande z'igiteko cy'amatabaza, maze ngo akikamuramo amavuta, ngo niyo ba bantu babiri bejeshejwe amavuta bahora bahagaze imbere y'umwami w'isi yose. None abo bantu babiri kugira ngo tumve, reka turebe mu Byahishuwe igice cya 11 umurongo wa 3 ngo abahamya banje babiri nzabaha guhanura. Umurongo wa 4 abo bahamya nibo biti bya Elayo bibiri n'ibitereko by'amatabaza bibiri bihagarara imbere y'umwami w'isi, kandi umuntu ashatse kubagira nabi umuruva mu kanwa ukotsa abanzi babo, kandi ntagira umuntu ushaka kubagira nabi uko niko akwiriye kwicwa. Bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa mu minsi yo guhanura kwabo, kandi bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso no guteza isi ibyago byose uko babishatse. Aba bahamya babiri bavugwa hano mu Byahishuwe ni bande? Tubonye ko ari abahamya babiri ngo bahanura, ngo kandi ngo nibo biti bya Elayo ngo n'ibiteko by'amatabaza bibiri. Abangaba ni ijambo ry'Imana, ni isezerano rya kera n'isezerano rishya. Nibo bahamya babiri ngo bikamuramwe amavuta, bagahanura bikamuramwe amavuta. Ariko ijambo ry'Imana ntabwo ari gupfa kurisoma. Ubundi iri jambo Yesu yaravuze, reka tubone n'ijambo turisome kugira ngo mwumve neza, tuze kubihuza. Muri Yohana igice cya 6 umurongo wa 63 haranditse ngo umwuka ni utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Iri jambo niryo duhuramo n'umwuka w'Imana, ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Ndetse na Zekariya hariya twasomaga yaravuze, Zekariya igice cya 4 umurongo wa 6 aransubiza ati ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Wa mwuka uvugwa ahangaha, ya mavuta ngo yikamura mu mashami y'imizabibu, kandi ngo nibo bahamya babiri bahagarara imbere y'umwami Imana, ni umwuka w'Imana. Si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, si uko umuntu azi ibihamya byinshi mu yandi magambo, si uko amenya ibyanditswe muri Bibiliya byinshi, ahubwo nuko ajya afite umwuka w'Imana. Ijambo ry'Imana uryize ariko udafite umwuka wayoboye abaryandikishije, ubasha kumenyamo byinshi ariko ntacyo byakumarira. Iyo twize igitekerezo cy'abakobwa 10 kiboneka muri Matayo 25, tubona yuko 5 bari abapfu, 5 ari abanyabwenge, ariko bose uko bangana ngo barafite amatara, barafite amatara mu ntoki zabo, itabaza n'ijambo ry'Imana, barafite ijambo ry'Imana. Bose bigaga ibyanditswe byera, ariko bafite itandukaniro. Abanyabwenge bo ngo bafite amavuta mu mperezo zabo, bafite umwuka wera ukorana nabo. Ikibazo ni iki ngiki, mbese uyu mwuka abanyabwenge bawukuye hehe? Dukwiye gusobanukirwa n'iki kintu cyane muri kino gihe cya none, ndetse dukwiriye kubera amaso kubimenya. Hari ikintu gitangaje uyu munsi wa none, abantu biga ibyo abakobwa b'abanyabwenge n'abakobwa bapfu, abakobwa 10 bose hamwe, babona ko ngo bose barasinziriye, baba abanyabwenge baba bapfu, bose habaye igihe cyo gusinzira. Barangiza abantu bakibwira yuko bo bafite igihe cyo gusinzira. Ati bya byose nubwo dusinziriye, nubwo bigaragara ko dusinziriye mu byaha, ariko natwe buriya nyine undi abakobwa b'abanyabwenge n'abapfu barasinziriye, bakibwira ko ari abanyabwenge. Urishuka. Ibyabaye kuri bari abakobwa b'abanyabwenge n'abapfu basinziriye bose nibyo mu gihe cyashize. Biriya bishushanyo byabaye mu cya 844, ubwo bose baba abanyabwenge baba n'abapfu bose barasinziriye. Bose basinziriye bati, bose bagezweho n'akaga n'ishavu, barababara kuko ibyo bari biteze batabibonye.
nuko bose bajya mu majune, bose barababara. Ariko abakobwa b'abanyabwenge bari bafite ibanga, buri wese yari afite ibyamubayeho, buri wese ku giti cye. Mbese bo bakuragaho amavuta, bari bafite amavuta mu mperezo zabo, bayakuraga he? Kugira ngo tubisobanukirwe neza, reka twifashishe igitabo cyitwa Umugenzi. Igitabo cyitwa Umugenzi. Ntabwo dufite umwanya wo gusinzira. Bo baragifite igihe cyo kubaho, isi yaragifite igihe kirekire. Ariko twebwe ntabwo hakiri igihe ukundi, ntabwo twakwibwira ngo reka dusinzire, ngo n'ubundi ngo abakobwa bapfu n'abanyabwenge barasinzire. Oya, ahubwo ijambo ry'Imana kutubwira ngo mube maso, kuko mutazi isaha umwami wanyu azaziramo. Umva ijambo ry'Imana uko rivuga, kugira ngo dusobanukirwe aho abakobwa b'abanyabwenge bakuye amavuta. Kuko turabwiwe ngo wiyuhagire kandi noneho wisiga amavuta, wihezure. Dukeneye kugira aya mavuta kugira ngo tuyisige. Mbese ava hehe? Umugenzi page 32. Maze ndota musobanuzi afashe mu Kristo mu ntoki, amujyana ahantu hari umuriro waka mu nkiki y'amabuye. Mbona umuntu uhagazeho udatuza kusukamwo amazi menshi ngo awuzimye, ariko umuriro ukarushaho kwaka cyane. Mu Kristo arabaza ati, ibi bisobanurwa bite? Umusobanuzi ati, uyu muriro ni umurimo w'ubuntu bw'Imana bukorera mu mitima yacu. Hangana ngo tugende gake twumvikane, tubyumve neza. Yabonye ngo hari umuriro waka mu nkiki y'amabuye. Ubundi nkiki y'amabuye isobanura abantu b'Imana, nibo bitwa amabuye. Iyo usomye mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 2 umurongo wa 4, haranditse ngo namwe mumwegere nk'amabuye mazima mwubakanwe nawe. Mwubakanwe nk'amabuye mazima. Aya mabuye ashushanya abantu b'Imana. Ni abantu bahuye na wa mugabo ukomeye w'umutunzi w'imbabazi, bakamugiraho umugisha. Abangaba yabanze umubabaro, abangaba babanye nawe bakaba mu murimo we, akabaha impeke bakarya bagahaga. Nibo bitwa amabuye. Baramwegera ngo mumwegere, niwe buye rizima. Rero uyu muriro ngo waka mu nkiki y'amabuye. Icyitonderwa, ntabwo handitse ngo waka ku nkiki y'amabuye, ahubwo waka mu nkiki. Ntabwo ari ubuntu bw'Imana bukorera inyuma, si ibyo bavuga bikorera inyuma, ngo ni ibiri mu bugingo bwabo imbere. Ngo ni umurimo w'Imana ukorera, ubuntu bw'Imana bukorera mu mitima yacu. Noneho hari icyo bavuze, mbona umuntu uhagazeho udahwema kusukamwo amazi menshi ngo awuzimye. Arasobanura ngo usukamwo amazi ngo awuzimye ni Satani. Icyitonderwa, ntabwo banditse ngo mbona umuntu uhagazemo, ahubwo awuhagazeho. Ahagaze ku nkiki y'amabuye, ntabwo ayihagazemo. Ntabwo ari mu mutima, ari inyuma. Ababonye agatabo kitwa Umutima w'umuntu, iyo umuntu amaze guhura na Kristo akamubabarira ibyaha, yirukanamo Satani, agashinga icyicaro mu mutima we. Satani akaguma ari inyuma. Ngo haranditse ngo mbona umuntu uhagazeho. Ntago ahagazemo, ntago ari mu nkiki, ntago ahagaze mu mutima, ariko ahagaze kuri iyi nkiki y'amabuye. Ahagarara ku bantu b'Imana. Mutekereze Satani n'ibiro bye byose akakwitendekaho n'uburemere bwe, ngo asukamwo amazi n'ibigeragezo. Satani akwitendekaho, akakuremerera, akakubuza amahoro. Ahari azakwitendekaho akoresheje uwo mubana, akoresheje umugabo wawe, akoresheje umugore wawe, akoresheje abana wabyaye, akoresheje umukoresha wawe. Azakoresha uburyo butandukanye bwose yitendeke ku bantu b'Imana n'uburemere bwe bwose, kuko ashaka kuzimya uwo muriro waka mu nkiki. Ubuntu bw'Imana bukora mutima. Nuko inyandiko iratubwira ngo usukamwo amazi ni Satani, ngo ahagaze ku nkiki y'amabuye asukamwo amazi menshi, ibigeragezo byinshi ngo awuzimye, ariko umuriro ukarushaho kwaka cyane. Rero yaranditse ngo igituma umuriro ukomeza kwaka nubwo awusukamwo amazi ndakikwereka, ngwino urebe. Iri jambo ndarikunda, ngo ngwino urebe. Utaragira umwanya wo kuza ngo usange uyu musobanuzi, ntabwo uzabimenya. Utaragira umwanya. Yesu yigeze abwira abayuda nabo bigaga ibyanditswe byera, Yohana igice cya 5:39, arabwira ngo murondora mu byanditswe, kuko mwibwira ko ari byo bimpamya kandi ari byo mufite mu bugingo, nyamara mwanze kuza hondi ngo muhabwe ubugingo.
murondora mu byanditswe. Iyo urebye iri jambo ngo murondora mu byanditswe wagira ngo ni ukwifata mu mutwe. Hoya, bakoresheje mu gifaransa ijambo ngo vous sondez les écritures. Ni ukuvuga ijambo sonde, niba ngo bakora ubushakashatsi bakimbika. Ubu dufite abantu bashakashaka mu byanditswe byera ku buryo bagenda bakamenya igice gifite imirongo mike muri Bibiliya, igifite imirongo myinshi muri Bibiliya, ikiri hagati muri Bibiliya, bakamenya umurongo muremure cyane muri Bibiliya, bakamenya igitabo muri Bibiliya kitanditsemo ijambo Imana, bakarondora mu byanditswe. Ariko nta buntu bw'Imana bukiza. Ntabwo bazi umwuka w'Imana uko akora mu bugingo ngo ahindure umutima w'umuntu abashe kunesha icyaha. Murondora mu byanditswe, murondora mu byanditswe. Utegereje Yesu ati murondora mu byanditswe, mwanze kuza ahondi. Birasaba kujya ahari. Mbese ari hehe? Birasaba kujya ahari. Ngo ngwino urebe, iri jambo ngo ngwino urebe ndarikunda. Ngwino urebe ariko jya ufata umwanya ujya ahari urebe. Uwagiye kure uwitwa Filipo yigeze ajya, yari intumwa ya Yesu, yagiye kurarika mwene se witwaga Nataneli, amubwira ati twabonye Mesiya. None se byagenze? Ngwino urebe, ngwino urebe. Nawe uyu munsi urararikwa ngo ngwino urebe, ngwino usange musobanuza aho ari hehe. Umva uko inyandiko itubwira. Maze amujyana inyuma y'inkike, asanga undi muntu ufite imperezo y'amavuta, akajya yasuka mu muriro rwihishwa. Amujyana inyuma y'inkike aho abandi batareba, mu rwiherero. Amujyana inyuma y'inkike aho abandi bataza n'urusaku rwabo, ahatari urusaku rw'abantu. Inyuma y'inkike abakobwa b'abanyabwenge ahantu bakuraga amavuta ni inyuma y'inkike. Abantu bagira umwanya wo kujya inyuma y'inkike, abantu bagira umwanya wo kujya mu rwiherero, abantu bagira umwanya wo kwerana na Kristo, bazasangayo Kristo maze azajya asukamo amavuta. Uko ugiye inyuma y'inkike asukamo, uko ugiye inyuma mu rwiherero ukirana nawe niko asukamo amavuta. Maze ngo yamyera ikazajya yikamuramo amavuta, ngo wiyuhagire, wihezure, wisiga amavuta. Ukeneye umwanya wo kujya inyuma y'inkike hakasukamo amavuta mu bugingo bwawe. Niho abakobwa b'abanyabwenge bakuye amavuta mu mperezo, kandi nawe niho ukwiriye kuyakura. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga mu gitabo cy'umubwiriza. Umubwiriza hari ijambo ubwirwa. Niba waramugireho umugisha koko ukaba warahumbye neza, hari iki ijambo ryayo ry'Imana rikubwira. Umubwiriza igice cya 9 umurongo wa 7 turagera ku wa 9, harandi ku wa 8, wa 7 n'uwa 8 ngo igendere wibi byo kurya byawe wishimye kandi winywere vino yawe. Umubera tugara muri gice cya mbere guhumba neza ukarya ugahaga, wiri ibyo kurya byawe kandi winywere vino yawe n'umutima unezerewe, kuko Imana imaze kwemera imirimo yawe. Umurongo wa 8 imyambaro yawe ihore yera kandi mu mutwe wawe ntakaburemwe amavuta. Mu mutwe wawe ntakaburemwe amavuta. Uzayakura no kujya inyuma y'inkike. Ukeneye kujya inyuma y'inkike. Rusi yarabwiwe ngo niba ushaka yuko uburuhukiro ubugeraho, ukeneye kwiyuhagira, ukeneye kwisiga amavuta, ukeneye kujya inyuma y'inkike. Wiyuhagire, wisiga amavuta, wambare. Uku kwambara ni ukwambara gucyanuka kwa Kristo. Nabivugaho byinshi by'umwambaro wo gucyanuka kwa Kristo, ariko hari icyo tubwirwa, umanuka ujya ku mbuga. Ukeneye guca bugufi, ukamanuka ukajya ku mavi, guca bugufi, ugasenga n'umutima wawe wose, kugeza ubwo ngo worosore ibirenge. Ubundi ibirenge mu byanditswe byashushanya ibitekerezo. Bishushanya ibitekerezo. Umunyezaburi yaranditse ngo ijambo rya nitabaza ry'ibirenge byanjye. Ntabwo iri jambo rimurikira warimurika imbere y'ibirenge nijoro ngo rikumurikire utagwa mu mwobo, ahubwo rimurikira ibitekerezo. Rimurikira ibirenge bishushanya ibitekerezo. None waramubwira ngo umurongo wa 4 kandi naryama witegereza aho aryamye umwegere worosora ibirenge bye, worosora ibitekerezo bye. Nukuvuga nukumanuka ukajya kuvuga, nugusenga ukaba mu ijambo ry'Imana, ukaba ku mavi ukamutitiriza kugeza ubwo ukangura intekerezo ze, akavuga ngo gusenga kwe kwageza imbere yanjye. Nuko ngo worosora ibirenge bye
birakenewe yuko umuntu agira umwanya wo kuba ku mavi, ngo tuzadukwiriye kuba ku birenge bye kenshi, turira ku birenge bye kugeza ubwo ngo gusenga kwawe kwibutswe imbere yanjye, gusenga kwawe kwageze mu matwi yanjye. Abisirayeli barasenze baratakambira Imana, ariko gutaka kwabo kwangezeho. Mu byakozwe n'intumwa tubwirwa ibya Koruneliyo, yaraje marayika aramubwira ngo gusenga kwawe kwageze imbere yanjye, woroseye ibirenge by'umukiza, woroseye ibirenge by'umwami ukomeye, umutware ukomeye, woroseye ibitekerezo bye kugeza ubwo yita kuguze. Ariko uriya muntu mbuze amahoro asenga, uriya muntu wambujije amahwemo, uriya muntu wagotesheje intebe yanjye amasengesho, arifuza iki? Arifuza gukira, arifuza guhinduka. Noneho hano ni ijambo rimwe rikomeye, yavuze ngo nuko wiyuhagire wihezure, wambare umanuke ujye ku mbuga, ariko ntumwimenyetso atararangiza kurya no kunywa. Rya jambo twagarutseho mu cyigisho cya mbere ryo kurya, ngo sinzarya ku mbuto z'umuzabibu cyese ninsangira namwe vino nshya, riragarutse. Bikeneye kugira vino nshya muri wowe, akarya akanywa. Ibyo nibyo bizorosora ibirenge bye, nibyo bizakangura intekerezo ze, akavuga turiya muntu ninde. Nuko Rusi aravuga ati ibyo wambwiye byose ndabikora. Ukeneye gusubiza nka Rusi, aramanuka ajya ku mbuga. Ukeneye kumanuka. Nuko Bowazi amaze kurya no kunywa, Rusi aramugaburira. Ukeneye kumugaburira akarya ku mbuto z'umuzabibu. Nuko amuryama ku birenge, amuryama iruhande. Amaze kurya no kunywa aryama iruhande rw'icyundo cy'imyaka, undi aromboka yorosora ibirenge bye araryama. Mu gicuku umugabo arashiguka. Kamabwire umutima ahaza nk'iby'urukundo, ntabwo ndibuze kubijyamo, ariko muzasome indirimbo za Salomo mwumve ngo umukunzi wa mugeni ngo wa Kristo, ngo umutima warashigutse ubwo yumvaga iby'umukunzi we, yumvise ijwi rye, ngo umutima urashiguka. Nuko aramubaza turinde, ndi umuja wawe, worose umuja wawe mwitero wawe. Ukeneye kwegera Kristo ukamusaka korosa gukiranuka kwe, ugatwikirwa n'umwitero we. Aramusubiza ati uhiriwe kuwiteka mukobwa wanjye, ineza werekanye none iruta iyo werekanye ubwa mbere, kuko utashatse abasore naho babakene cyangwa abatunzi. None mukobwa wanjye witinya, ndakugirira ibyo uvuze byose. Umva amagambo amuhaye ihumure, witinya, amuha ihumure. None uyu munsi wa none abantu batigeze banyura muri ibi ngibi, batigeze bagira umwanya wo kugira imbere ye ngo bajye guhumba mu murima we, bamugirireho umugisha, ndetse bagira umwanya wo kwiyuhagira no kwihezura. Baririrwa baririmba ngo ubwoba nibushire yavuye mu gituro, ubwoba bushire mwuzuye ibyaha. Utarihezura, ariko uwihezeye abwirwa amagambo ngo witinya, ubwoba bugashira. Witinya, ndakugira ibyo uvuze byose, agahabwa amasezerano. Umurongo wa 12 wa 11 ngo nuko mukobwa wanjye witinya, ndakugira ibyo uvuze byose, kuko abanyarukiko bose mu bwoko bwanjye bazi yuko uri umugore utunganye. Abanyarukiko hajemo iby'urubanza, umuntu akanyuzwa mu rubanza agasangwa atsinda urubanza. Ntabwo tugiye kwiga icyigisho cy'urubanza aka kanya, ariko hajemo iby'urubanza. Uburuhukiro buzamo n'urubanza kugira ngo uboneke. Nshuti muvandimwe, nguyu wahumbye neza. Uwahumbye neza abwirwa ijambo ngo witinya. Uwahumbye neza abwirwa ijambo ngo ibyo uvuze byose ndabikugira, agahabwa amasezerano y'umwami. Uwahumbye neza abanyarukiko bose, inteko y'urukiko mu ijuru yicara ikagenzura imirimo ye, igasanga ni umugore utunganye. Uwahumbye neza ahorana amavuta mu mperezo. Uwahumbye neza imyambaro ihora ikeye, yambaye gucyanuka kwa Kristo. Ndagusabira nanjye nisabira kugira ngo ubu wahumbye neza mu izina ry'umukunzi wacu Yesu Kristo. Reka dusenge. Mwami wacu dukunda, nshuti dukunda, turagushimiye cyane yuko wongeye kudunganya kwiga ijambo ryawe, kandi radusaba kwezwa, ndetse biragaragara yuko hari ishungura rikomeye rigomba kujya mu bwoko bwawe, ndetse ryaratangiye. Turagusaba kugira ngo uduhe guca bugufi tujye ku mbuga, uduhe guca bugufi tujye ku birenge, ku mavi, tugutakambire kugeza ubwo tubana nawe rwose, tukamenyerana nawe, tukihezura, tugasigwa amavuta
kugira ngo tuzasanga dutunganye kugeza ubwo abanyarukiko bo mu ijuru bose bavuga ngo turi abagore batunganye. Tubyambaje ubuntu mu izina rya Yesu, amen.